Bakunzi basoma Rwanda TV ikiganiro nimenya byinshi hamwe na Steven Rwanda nkuko bisanzwe nababwiye ko buri munsi nzajya mbagezaho ibintu bitangaje. You see hano hano murahareba. Allo bakunzi basoma Rwanda TV hano hari umugabo boss muraho. Dr. Amakuru sawa. Ya njewe rero nitwa Steven Rwanda. Ni ikiganiro nkunda gukora nkagikorera abanyarwanda kitwa menya byinshi. Ni ikiganiro gica kuri channel yitwa Soma Rwanda TV. Soma Rwanda TV ni channel nashyiriyeho abanyarwanda kugira ngo bajye babasha gukurikirana ibiganiro by'ubwenge harimo ubuhinzi, ubworozi, ubuzima ndetse yewana n'ibintu byinshi cyane niyobokamana. So kano kanya rero ubu tuvugana turi ahantu heza cyane. Hano hantu bahita hano ni muri laboratoire. Hakorerwa ibiki? Hapimirwa ibizami. Ubwiye abateze amatwi ndetse n'amaso Soma Rwanda TV babanze bakomenye. Kayiranga Janvier abandi laboratoire technician hano muri Byambarese Center. Ya abakongerejwe Kayiranga Janvier. Yego. Abandi laboratoire technician. Yego. Hano muri Byambarese Center. Yeah, right. Bakunzi basoma Rwanda TV atubwiye ko yitwa Janvier. Ngewe rero ndi umunyamakuru. Abanyamakuru tugenzwa n'utuntu twinshi mu twihanganire tubaguye gitumo tutabamenyesheje ariko muduhaye karibu nta kibazo. Ni karibu. Yego. Hano hari akantu kakuri imbere. Ako kantu abanyarwandakazi rwose mukitegereze neza cyane ku bantu bize ibintu bijyanye n'ubutabire bakiga biology niba ari ibinyabuzima ntabyo mbanze ngiyewe nize. Ntabyo mbanze ariko muganga ubwo yahageze agiye kudusobanurira. Ese mu by'ukuri iki kintu kikuri imbere ni igiki? Ni machine bita microscope cyangwa microscope. Akamaro kayo ni akahe? Niyo twifashisha dupima ibizami kujya muri laboratoire. Yego. Nka Marariya, ibizami by'inkari, ibizami by'ibisarane gupima inzoka abantu barwaye. Yego. Right. Bakunzi basoma Rwanda TV hanyuma banyarwanda ndabinginze mwirinde sida. Bigaragara ko iki gikoresho cyanapima HIV. Hari ubundi buryo. Okay, reka dukomeze hano ndabona ikindi kintu tuvuye kuri microscope ni kwa tubwiye. Iki ni igiki cyo ko mbona ntazi. Ni machine. Yego. Ni machine ya biochemistry. Biochemistry. Yes. Ipima bizami bijyanye byinshi na chemistry cyangwa chimie. Bimwe muri umuntu kuba wenda twari abarwaye impyiko. Yego. Umwijima. Yego. N'izindi ndwara. Yego. Yego. Ubwo mufata impyiko yose mugafundura mukajugunya yadufata amaraso. Yego. Aba hari n'ama reactive cyangwa reagents. Yego. Ni processes nyinshi. Yego. Bikarangira igisubizo kibonetse. Duhare zitanye. Yego. Kareba valere normal. Resultat duhaye tukanaliza. Yego. Muganga Janvier utubwiye ibikoresho bibiri, utubwiye ko watubwiye microscope, utubwiye ko icyo cyitwa ngo ni biochemistry machine. Right. Okay, turakomeje turi gutembera laboratoire hariya tuvuye batubwiye igikoresho hano hari ikindi cyo noneho kimeze nk'isafuriya. Iki kintu nagitekaho namutse mfite isafuriya naza nkaterekaho nkareba ko nkanda bigashya. Akamaro kacyo iki ni igiki? Iyi bayita centrifuge. Huge. Right. Mu Gifaransa. Akamaro kacyo kudabona kimeze nk'intunzo nk'isafuriya. Ntabwo ari isafuriya ariko nyine tuyifashisha iyo dufashe amaraso bakeneye bita plasma. Serum. Yego. Ubwo rero kugira ngo tubibone tugomba kubinyuza muri iyi mashini. Yego. Alright. Yego. Twigishe. Wayafatiye nko muri iyi tibe amaraso wayashyize muri ako kantu. Yego. Kugira ngo nicyo bita plasma ushyiramo hano. Uraza ugashyiramo. Ushyiramo hariya. Yego. Ubundi ugasantrifuge. Gusantrifuge ni uguhuhamo se? Oya haba hari biba biri regre. Yego. Alright. Abakunzi basoma Rwanda TV. Kira kintu muri centrifuge. Hanyuma ntabwo tuhava nta kubaje akabazo kamwe. Kuri plasma
utubwiye ko ushyiramo ukamenya plasma y'amaraso. Ese plasma ni iki mu kinyarwanda? Plasma mu kinyarwanda ntabwo namenya ngo ni iki. Ariko sanisha utubwire ngo tuba turi gushaka iki n'iki, amaraso ni ubwoko bw'amaraso se? No, yego, ni kompoza y'amaraso ariko ikenerwa muri analyse dukoresha hano muri lab. Irakenerwa. Aramutse yaranduye cyangwa aramutse yaranduye mwayakenera? Bien sûr, turayakenera. Mwayamaze iki? Iyo plasma nyine tifashisha dupima HIV, dupima analyse zo muri biochemistry. Yego. Bivuze ngo kugira ngo umenye niba amaraso ari mazima mwifashisha andi maraso? Biri kungora ntacyo, ariko kuburiya nyine ni composer y'amaraso, ni component of the blood. Right. Dukenera the component of the blood. Yego, ako kantu dukomeze. Twagiye hano hari utundi tuntu uretse ntabwo turasimbuka. Ndakubaza hano hari utuntu ako ni agaki kameze nka pistoli. Ntabwo ari pistoli, wajya n'imbunda. Ni urushinge se? Ni agaki? Micropipette. Kagaragaza abanyarwanda bakarebe neza, bakita micropipette. Koza abanyamashuri baraha pe, ubundi nimwe myiza. Hanyuma icyo kintu ni igiki uri gukanda? Yego, aka dufite akamaro kanini cyane. Tugakoresha yego measurement cyangwa tumesura. Yego, tuvuge quantity ya plasma dushaka cyangwa ya blood y'amaraso dushaka. Yego, for example urabona ko hagati ushobora no ngo gufata quantity. Yego, uhere kuri microlitre 200 ukageza ku gihumbi. Yego, katubigaragaza neza. Yego, biragaragara rwose. Ufata microliter ushaka bitewe n'ibyo ugiye kwanaliza. Yego, waba ugiye kwanaliza ibiki? Ni hatari. Yego, urabona ko iyi niyo plasma. Yego, plasma wenda bari n'utwo tuntu turi hejuru. Right, turakomeje. Turahavuye nta kibazo rwose, tw'ingenzi turadusobanukiwe. Hano rero ni firigo. Ni firigo pe? Iyi ni firigo pe? Ni firigo pe? Mushyiramo iki? Reagents cyangwa reactive. Reagents. Yego. Cyangwa reactive. Yego. Yego rwose. Aha tuzibikamo nyine. Ziba zigomba kuba yego. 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 Iranashira. Umuntu aramutse afashe nka karikera agashyiramo buriya ntiyakanywa gakonje. Ntabwo biba byemewe. Ndabona hano handitseho ngo do not store food for drinking in the refrigerator. Very good. Bivuze ngo nta muntu wemerewe gushyiramo ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa. Turakomeje. Yego. Hano naho mwakira abarwayi. Yego. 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 Right. Bakunzi ba Soma Rwanda TV, ikiganiro n'imenya byinshi hamwe na Steven Rwanda. Kora subscribe, share ndetse na comment aho waba uherereye hose. Twaganiraga na muganga Olivier. Very good. Kailanga Janvier. So you are welcome kuri Soma Rwanda TV. I think Kalfan. Wow. Very good. So you are welcome. Murakoze.